Yasangiye ngira ngo n'abanyarwanda twese turishimye kuri iyi ntsinzi nkuko bivuze itsinda turacyariyoboye twazanye amanota 3 twari twagiye twifuza kuzana ari 6 ariko umukino ni kumeze turashimira cyane abakinnyi bacu ikipe y'igihugu amavubi turashimira coach turashimira ikipe yajyanye nabo staff turashimira inzego zose twafatanije mu kwitegura cyane kwizi rero tudashidikanya ko azakomeza kwitwara neza abantu benshi kugenda wumva nanjye ndahundiriwe bagenda bagata kose iki cyahindutse n'amavubi cyangwa se wenda n'ibyabihe bigira ibintu bigakundira umuntu n'iyo mubibona muba muri inyuma mu kazi kose muba mukora n'iki wabwira abantu izi ntsinzi ziri kuva turi kubikesha iki intsinzi umupira urawuzi ni minota 90 match ndetse akagira nirengaho ntabwo ari ibintu watsitaraho rimwe kabiri gatatu bisaba yuko uba wateguye ariko ikipe national aziko iratoranywa itoranywa mu bakinnyi benshi uziko twigeze kuba dufite ikipe national ngira ngo ifite abakinnyi navuga n'imyaka n'icyo ari ku bungu kubibona twashatse abakinnyi benshi bato murabibona ko ari abakinnyi batoya baratanga ikizere bafite ingufu mu kibuga bafite umupira mwiza kandi twagiye dushyira ingufu none no mu gutegura urazi ko bagiye bamaze iminsi irenga 10 bari kumwe ariko noneho no kubashyira nyine mu buryo koko buryo umupira urategurwa abantu baritoza ariko kubatwara uko bafungura uko baruhuka morale bafite ibyubagenera iyo batsinze cyangwa iyo banganije n'ibindi ibyo byose ni ibintu buri hari umupira mu kibuga ariko hari administration y'umupira ubwayo ibyo byose bigomba kujyana kugira ngo bikore umukinnyi ufite umupira ufite morale ariko noneho n'umukoca uziko umutoza nawe n'umutoza mushya ariko bigaragara naho aratanga ikizere rero ndumva ibyo byose bihuye hamwe ni navuga n'igihugu cyacu ko gishyigikiye umupira turashimenya kwa Perezida wa Repubulika nabyo bidutera morale ejo bundi kugira kwa gatandatu kuri stade tuzaba duhari twese rya byose nubireba bimwe niyo turabikandagiramo biguha ingufu n'abakinnyi duhamagara iyo umuhamagaye akinibura yakina handi ariho abamahoro yuzu yasa kuri yareba uko ibintu bimeze nayo yumva ari igihugu cyagomba kuza kugikinira bikamutera imbaraga navuga rero ko umusaruro turo tugeraho nubwo ufatanye bw'inzego n'abantu bose dukomeza gushimira kandi tuvuga ngo dukomeze abanyarwanda abanyamakuru narimbi bagiye kandi mufite uruhare runini kugira ngo abanyarwanda bitabire umupira bawukunde bawukine baze kureba ndagirewe namwe mbashimire cyane kandi insize dukomeze tuyirinde yego kugahimbaza gusye amuri dufite no conference de mission yazamuwe bagenerwaga ese kugahimbaza musye bakuru dufite no kubikirika kandi hari cyo mwahinduyeho cyangwa se cyo muteganya guhindura byose byarazamutse ariko no ntabwo ndi bagire mu bari uyu munsi kuko imibare n'abakinnyi twarababwiye muzanayimenya ntago ari ibanga ariko imibare inahinduka ahubwo ni nabyo tunababwira uko ukinira hinduka iyo ukinnye ugatsinda abantu bakishima yikuba kabiri utanabitekerezaga ibyo rero numvaga atari ibyo twatinda kuko ubushobozi bujyagenda bwiyongera nta nicyo twagumwa abakinnyi bacu uko twongera ubushobozi ari motivation ari tuzagera tubaha byinshi kurushaho kandi uko insinziza nabyo nibyo tubabwira uko umuntu atsinda nawe ni kugira morale nyine ukongera ndumva rero ari ibintu bizagenda bikomeza kugenda neza ariko nk'ikipe y'igihugu kubireba nta nubwo umuntu kuba wamuha 2000, 3 bingahe by'amadolari ntabwo ari byo umutima wo gukinira igihugu no kugira ishyaka ntabwo wagengwa n'ibyo gusa nabyo ni ngombwa ariko ikigaragara ni uko bafite abenshi n'abakinnyi burayi ntekereza ko n'ahandi ushobora gusanga nayo mafaranga atari yo menshi bahembwa atari cyo turabashimira umutima cyane cyane ukunda igihugu kumva baza bagakina u Rwanda aho bakina hose ariko n'abakina mu gihugu nabo bose turabashimira kimwe kuko baritanga ni akazi gakomeye nta nubwo navuga ko ibyo tubaha ari ibihembo nk'uko mwarimu nabivuze
nagahimbaza muziki nyine nikare ubwo igihe nikirangira ari performance abantu bazayireba ari ibiganiro nawe navuga yuko ubu ngubu nta nubwo twakwirwa tujya muri ibyo biganiro tuzabigirana nawe kandi muzabimenya uko muje mukugumya kushaka bakinyi bafite aho bahuriye mu Rwanda bakina hanze yarwo batari muri champion izinsinzi hari cyo ziri kubafasha mu biganiro kugira ko inzitizi mu minsi ishize yari hari twasangaga amavubo bashaka ariko bo bakizita bakifunga izinsinzi kubona ekipi iyoboye qualification za mondial kubona ibyo bikorwa remezo wanakomoje wa mugana umuntu akabona ko ari igihugu cy'umupira kandi gikomeye izinsinzi ari contribution zo gutanga cyane ntabwo nabishidikanyeho nizo zitaratanga zizazitanga kubera ko abakinnyi aba bakina hano bavuye bure nk'uko bibazaga cyangwa no muri Amerika n'ahandi urumva kubwira umuntu ngo aze asanga ikipe ihagaze neza asanga hari ibikorwa remezo bimeze neza hari n'utaza kubera ko bavuga ati kibuga nzakiniraho kizamvuna kizantera imvune n'ibindi birumvikane rero ko ibikorwa remezo navugaga dushimira uyu munsi ndetse noneho n'iyinsinzi zinsinzi zigenda zizungikanya zizatera murara abakinnyi benshi kuza n'abafana ndetse ku kibuga ibiro ni ibintu byanze bikunze bizongera mu mpande zose baba bafana baba bakini n'abana ubu mwana wumva amavubi yatsinze ari mutoya yumva yajya gukina umupira naho kazazamuka gakina umupira insinzi rero ikurura abantu benshi kugana umupira w'amaguru yari insinzi ari umupira w'amaguru nkore niwe turo tuvuga guhera ku bakinnyi guhera ku bana bato bazagukina kugera no kubafana yemwe murakoze murakoze